hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi I have a dream ugwa mu mare no kurindimuka kw'ingoma meine arbeit für richtigkeit ob du glaubst Impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi n'ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office ikaze amahoro n'amahirwe kuri mwese rero nshuti bakunzi urubuga hambere hisi tubashimira cyane uburyo mudukurikira muri benshi mukadusangiza ibitekerezo byanyu mukatugaragariza ko turi kumwe mu biganiro by'amateka ariho tunyara tubasangiza kuri uru rubuga uyu munsi rero tufite tujya kuganira ku nsanganyamatsiko nziza by'umwihariko ku banyarwanda ni amateka ya mbere gato y'umwaduko w'abakoloni abantu benshi batamenye ariko nyine abahanga bagira batya bagakora mu nganzo bagashaka ikaramu bakandika natwe tukabiyambaza kugira ngo badusangize amateka nk'ayo tujya kuganira ku bijyanye n'amateka y'u Rwanda tunyuze ku mukore wa Rwabugiri mu Cyingogo abatazi mu Cyingogo ubu ni mu karere ka Ngororero niho Cyingogo cyari giherereye ubu rero ni amateka kuva mu 1900 kugeza mbere gato rwose y'ubwigenge ahagana muri za 60 icyo gitabo cyiswe amateka y'u Rwanda tunyuze ku mukore wa Rwabugiri kikaba cyananditswe n'umwanditsi witwa Nkunda Bagenzi Cyuzuzo Silver turi kumwe hano Cyuzuzo tudagusuhuje cyane tuguha n'ikaze muri ibiganiro murakoze Murakoze cyane hanyuma ariko nanabibutsa mbere yuko dukurikira kino kiganiro cyiza tugiye kugirana n'umwanditsi Cyuzuzo Nkunda Bagenzi Silver ndagira ngo muhanze mukore subscribe cyangwa se mwibuke no gusharinga bino biganiro tuba dusangiye tubagezaho kuko biba ari ingenzi cyane n'amateka abantu benshi bakwiye kumenya ntabwo ari byiza kuyamenya twenyine ngo tuyagumane ukora subscribe ukarayikinga niba ubona ari byiza ugatanga n'igitekerezo ukatubwira utari ko hano byagenda bityo Cyuzuzo rero ndagira ngo utangire wibwira abatutse amatwi cyangwa se abatubona muri aka kanya ubundi Cyuzuzo uretse kuba ari umwanditsi watwandikiye kino gitabo cyiza ubundi Cyuzuzo ni muntu ki murakoze nitwa Cyuzuzo Nkunda Bagenzi Silver navukiye mu karere ka Ngororo mu murenge wa Kageyo akagari ka Mukore ndubatse ndi umugabo w'umugore umwe ikindi nkora akazi k'ubuhinzi kwa kampani bita Kafura. Nukubwa ngo umuhinzi w'umwuga cyangwa wize ibijyanye n'ubuhinzi nacyo ngira ngo abantu bamenye neza uko biba bifunze niba hari naho bihurira kuko hari igihe umuntu aba ushobora kubona ibyo aragigire mu kigoro numa ariko mu by'ukuri ibyo bintu byaragutwaye uruhu n'uruhande nize ubuhinzi muri kaminuza y'u Rwanda n'ubundi bindimo ndabikunda n'ubundi ndabikora kuko ndi umuhinzi ndahinga nkanorora urakoze cyane yego rero ugira utya utwandikira iki gitabo cyiswe amateka y'u Rwanda tunyuze ku mukore wa Rwabugiri ahantu ku mukore wa Rwabugiri abantu benshi bashobora kwibaza aho hantu ni hantu ki ni hantu hameze hati amateka yaho ni ayahe ndagira ngo ari usangiza abakwitegereza hariya muri kamera murakoze nk'uko abivuze nanditse igitabo cyitwa amateka y'u Rwanda unyuze ku mukore wa Rwabugiri mu Cyingogo ubundi ntushobora kumenya amateka yo ku mukore wa Rwabugiri utabanje kumenya amateka y'Cyingogo Cyingogo ni iki kuki hiswe mu Cyingogo byaje kugenda bite n'impamvu noneho aho hantu haje kwitwa ku mukore wa Rwabugiri heraho rwose ibyo bibazo byose uri kwibaza hita ubisubiriza hanga abantu bamenye inkomoko yabyo imvo n'imvano yabyo nkuko tubizi u Rwanda rwari igihugu kinini gifite ubuyobozi kandi buri gace kose cyangwa icyo bitaga agahugu kabaga gafite umuco cyangwa umwihariko utandukanye n'akandi gace u Rwanda rutangira kwaguka ntabwo rwahereye hari mu ngoro tureba nyine cyiswe Cyingogo kuko hari ahandi rwatangiye Cyingogo cyaje kuba igihugu nyuma cy'u Rwanda ni mu byumve Cyingogo cyari igihugu nacyo kwacyo kigenga Cyingogo rero cyatangiye gusa nk'aho abami b'u Rwanda batangira kukirambagiza ahasaga nko mu 1400 nibwo umwami w'u Rwanda witaga Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere yarwanye n'umwami wayoboraga Nduga bitaga Mashyira aramunesha ubwo abanyenduga n'ibikomangoma bya Mashyira n'abandi bari inshuti ze
bambuka bahungira mu Cyingogo kugira ngo mutabazi atazabasanga mu Nduga akabica kandi bamaze kwica umwami wabo Mashira. Ariko bavuga ngo ni Mashira bitewe n'akarere ubwo umwami mutabazi rero arareba bati aya maboko ancitse nzayagaruza gute nzayabona gute na ahita afasha ku buryo bwose bushoboka atangira kubarambagiza aho bagiye mu Cyingogo kugira ngo abigarure yavuze ati nindwana ntabwo ndabashobora ubwo yahisemo kubigarurira akoresheje kuboherereza amatungo inka intama akabatura mbese arazibaragiza arazibohereza kugira ngo baragire inka n'intama yende bamukunde bamuyoboke bazamenye ko nta kibi abifuriza inka zigeze mu Cyingogo bitewe n'ukuntu hateye zirahirima ni imisozi mibi cyane zirahirima zimaze guhirima niba yorogeye nk'ijana hasigara nk'inka icumi bitewe n'imisozi ukuntu igiteye nabi ngo ajya kuragira nko kose zigahirima gutyo gutyo biza kurangira za nka zihanze ubwo Cyingogo ni gutyo cyatangiye gusa nk'aho kimenyekana mu mateka y'u Rwanda naho ngo cyakizwe Cyingogo kubera ko cyahagaritse Ingogo z'inka ubwo ndagira ngo n'abantu nabo babimenye ndakomeza gatoya ubwo mutabazi rero nuzi ko yaje kubyara Yuhi Gahima Yuhi Gahima naho yagize ubuyobozi bukomeye cyane mu Nduga Induga arayikomeza noneho Gahima muzi ko yaje kubyara cyangwa nawe yabyaye umwami ntuzandahiro cy'amatare noneho ndahiro cy'amatare aza gutura mu Cyingogo ahagira urugo ahantu bitaga mu mana za Gitarama ubwo no hagana muri iki gihe ubu ni mu murenge wa Bwira mu karere ka Ngoro mu murenge wa Bwira bakahita mu mana za Gitarama impamvu bahitaga mu mana za ni ukubona agace kitwa Gitarama ariko ahantu umwami yaturaga habaga hari ibiti bitaga ibimana kenshi byabaga ari nk'ibivumu umurinzi ubwo ibyo biti babyitaga ibimana bahita bavuga ngo mu mana za Gitarama ntero cy'amatere ngo twajya muri byinshi muzi ko aje kuhagirira ibibazo bakahamutsinda agapfa akagwa mu mugezi bita Kibuye ubwo niho byahise none bitanya bati Cyingogo kiranze kibaye Cyingogo igihumbi magana na cumi na rimwe umwami baragije inka zose zirahirima zishyira ku gasozi none mu gihumbi kimwe magana mirongo icyenda n'icyenda mu myaka itagera kuri mirongo inani Cyingogo kiriye n'umwana bahita bati iki gihugu ni igihugu Cyingogo cyahagaritse inka z'umwami nizo yabahaye none n'umwami kiramuriye kandi muzi ko umwami ubundi ahantu yapfiraga byabaga ahantu yatangiraga byabaga bibaye nk'umuzira kuhagera cyangwa kugira ngo bazongere bature hari indi mihango ikomeye bahakoreraga mbese habaga nko kuhagangahura kugira ngo uhugire habe hazi ubwo Cyingogo kiba gifashe izina rya Cyingogo ubwo ni naho akenshi nk'abantu bambuka hari Gatumba hari umugezi bita Kibirira hari imbere ya kiriya kigo cya tekinike bita Ito Gatumba hari n'umugezi wa Kibirira ari naho urimo kumva ariko abenshi bavuga ngo umugezi wa Kibirira ariko burya baba bivuga nabi ubundi ni umugezi w'ibirira Kibirira ntabwo ari Kibirira umugezi Kibirira uwo mugezi rero niwe Ndahiro cy'amatare bamaze kumurasa umwami nibwo yawambutse ahawambutse amaraso ye yivanga n'amazi bisa nk'aho biba umuzima noneho bavuga ati aho kugira ngo witwe umugezi nk'uko witwaga ahubwo tuwite umugezi w'ibirira kuko wanyweye amaraso y'umwami mbese bwabaye nko kuwutuka ni ikigezi Kibirira cyateye amarira mu bantu muzi ko ariho ntuza nsiburanye ubu ngo ari umwami w'abanyabungo ariho yari yateye u Rwanda bafatanyije n'abamara ndetse na kino gihugu cya hano haruguru mu majyaruguru bitaga ubugara nicyo kiratabara nibwo bari bararwana nyine ngo cyamutare apfira mu Cyingogo gutyo ubwo Cyingogo nibwo cyaje kuba gutyo gisa nk'aho gisinziriye gatoya ubwo rugamba muzi ko u Rwanda rwamaze imyaka igera muri cumi n'umwe nta mwami uhari uhayobora aho igihugu cyateranywe amatungo atacyororoka imyaka itakera nibwo Ruganzu Ndori yazaga agaruka mu Rwanda ariko aho ngarutse gatoya hari ahandi hantu mu ngororero
hafi y'umukora wa Rwabugiri bita mu mukora wa Kobwa naho hano abantu benshi cyane bakunda kubaza cyane cyangwa bagakunda no kuhasura ndagira ngo wansobanurire aho hantu iryo zina ry'imikora ya bakobwa ryo ryaje riti ahantu urabita mu mikora ya bakobwa ubundi igifaransa cyiza bahita ngo les Eritrina de Nobre Dame niba bavuze Eritrina bavuze uko noneho Nobre Dame nyine n'imfura ntabwo ari abagore bari benze bose n'abagore umwami Ndahiro Cyamatara amaze gutanga urimo kumva mu murenge wa Bwira uva mu murenge wa Bwira uhita uza muri Muhororo uhita wambuka muri Kagiwe akaba ari imisozi miremire kandi mu mategeko kera yabagaho byabaga bibujijwe kugira ngo hicwe abakobwa n'abagore ubundi barabatwara n'abana baratwaga bakaba iminyago ariko Nsiburanye Ibunga n'umwami w'i Bugara bamaze kwica Ndahiro Cyamatare bahise bafata umugabekazi umwamikazi umugabekazi ari witwaga Nyirandahiro wa kabiri Nyirangabo niwe wari umugabekazi none n'umwamikazi witaga Nyabacuzi ari we nyina wa Ruganzu Ndori uzi ko Ruganzu Ndori iyo mu Rwanda ntabwo yimanye na nyina kuko nyina yari yarishwe yimana na nyirarumaga nawe yari yariciwe mu miko y'abakobwa nyirarumaga we yari ari ariko nyina Nyirabacuzi na urumva Nyirandahiro wa kabiri Nyirangabo na Nyabacuzi ari we nyina wa Ruganzu Ndori n'abandi bakobwa bose babaga ibwami barabashoreye baraza babica mu miko y'abakobwa ubwo gashinyaguro kuva aho abantu bahita bavuga ati ni mu miko y'abakobwa kuko bahiciye umugabekazi n'umwamikazi n'abandi bose babaduganze ariko se cyuzuzo nk'umwanditsi ndagira ngo tubwire uyu munsi aho hantu umuntu agiye mu miko y'abakobwa ibyo biti by'imiko birahaba ku buryo umuntu byamuzindura rwose akajya kureba iyo miko y'abakobwa uko igihari ibyo biko rwose birahari n'ubu ngubu ni ahantu h'igihuru habungabunze neza n'uhageze ibikura bibona nta kibazo ni ahantu heza twari tukiri aho ngaho nyine Ruganzu araje ubwo Kingogo urumva ko mu gihumbi magana atanu Ruganzu araje ageze mu Kingogo aravuga ati iki gihugu cyariye umwami kikarya umugabekazi n'umwamikazi iki gihugu turagikorera iki kugira ngo kigaruke uzi ko Ruganzu Ndori amaze kwima ingoma aha hahise aho hari abantu benshi cyane bari barigometse yakoraga uburyo bwose arwana kugira ngo yongere agarure igihugu cyose kigarure neza none ageze mu Kingogo n'ubundi bari bahari harimo bitaga bwoya bwa Bwojojo yaje arwana na baramutsinda noneho akenshi bavuga ko hari icyo bita ngo Kibogo bita nk'umucunguzi w'u Rwanda Kibogo yari ahageze arebye bamubwiye amateka yahabereye abo bantu bishe urwo gashinyaguro umwamikazi n'umugabekazi biramubabaza cyane niyo mu buryo bwe bwo kuhagangahura yafashe icumu aritera ahajojomereza amaraso niyo bakunda kuvuga ngo umucunguzi Kibogo ni icyo kimenyetso we yakoze kugira ngo agaragaze ko ibintu byahabereye byamubabaje ni icyo kimenyetso yakoze ahajojomereza amaraso niyo mpamvu bakunda kuvuga ngo umucunguzi bivugwa ko Kibogo ibyo bintu ashobora kuba yarabikoreye he ibyo bintu byo yabikoreye ngo mu miko y'abakobwa ari nabwo nyirarumaga Nyirarumaga bwo Nyiraruganzu nawe yageze hariya mu mana za Gitarama agahita ahimba igisigo yise ahishokeye inshotse ya Gitarama bishatse kuvuga yuko ngo ahishokeye inshotse ya Gitarama bishatse kuvuga yuko aho hantu hari hatuye Ndahiro inshotsi y'Indahiro noneho Gitarama noneho ukavuga agaragaza ukuntu Ndahiro Cyamatare yabaye aho hantu yari umwami w'u Rwanda noneho akaza nawe bakamwica noneho nabwo ibisigo bisa nkaho yabitangije muri hari icyo gisigo cya mbere cyatangiye mu Rwanda avuga inshotsi y'inshotsi ya Gitarama noneho nabwo yanaje arareba asanga mu Rwanda abantu abiru bose barabishe baramuze umugabekazi yarapfuye umwamikazi abantu bose bose bari bagiye umwami baramaze noneho nibwo yahise avuga ati reka noneho dutangize gahunda kuzajya gufata mu mutwe ayo mateka ntazacike kuko bari barebye basanga mu Rwanda nta wundi muntu usigaye ushobora kuzamenya ngo byagendaga gute byari bimeze gute urumva bishe abantu bose bakakubwira ngo ntabwo higeze ntihasigaye nabo kuba ari inkuru uretse nyine ntabapfira gushira ni nk'uko Ruganzu yaje kugoboka
aracyo kubera ko yari yaragiye kubundira kwa nyirasenge nyabunyana ikaragwe kabahinda nuko rero nagiye kwirukanyira kwa kureba Rwabugiri kandi Rwabugiri yaje ejo bundi ikomeza tugende ubwo ukomeze mukurikire mwumve ikimugo cyakomeje kubaho abami b'u Rwanda bakajya banga kuza kuhatura birakomeza ariko bakajya bagerageza kuko bahanyura gatoya ariko ntibabe bemere kuharara none ni nabwo byavuga ko nta mwami w'u Rwanda bemere kwambuka umugezi wa Kiriri bitewe n'iki bite nayo maraso y'umwami yaguye mu ngo nta mwami n'umwe w'u Rwanda wigize wambuka umugezi wa Kibirira kuko wari waranyoye amaraso kuko urumva ko ikimugo cyari gikeneye kugira gute ariko se na Musinga ntiyawambutse na Rudahigwa bwejo ubu ntabwo ugeze bambuka Rudahigwa we yarawambutse ndaza kubigusobanura na Musinga bivuga ko yawambutse impamvu bavuga ko mu byo ntafite gihamya neza bavuga ko ariyo mpamvu bakinyutse ntibapfire mu Rwanda ko ari izo ngaruka zabageze kuko haba Musinga tuza kubwira aho yatangiye haba Rudahigwa ahatangiye Rudahigwa yambutse uriya mugezi aje gutaha paruwasi ya Muhururu niho yitahiye ubwiwe yaraje hari n'indirimbo bamuririmbiye nuko nayibagiye gatoya umukecuru wayo ubu ntakabango gato ushobora kuba uzimu narayibagiwe pe reka dukomeze rwa ubwo yarahageze arabambuka na Musinga yarahageze ariko ibintu nabo byarabakinye ariko byarabakinye ingaruka zabageze turazinze ubwo barabati ikingugu kizongera kuba ikingugu gute umwami abe yaturamo kuko bigaragara ko hari igihugu gifite imiziro ikomeye barakigangahura gute kugira ngo umwami azaza aturemo muzi ko kera u Rwanda mu bwami habaga ubucurabwenge mu bucurabwenge hari niho hazaga bwemeraga habaga bafite nambita abahanuzi n'abapfumu baraguriraga ngo batekerezaga ingoma umwami yaba agiye nko kwimikwa bakabanza bakaragura bagatera inzuzi cyangwa bagutyo ubwo rero naho niho byatangira bati ikingugu turagikorera iki kugira ngo umwami azabashe gutura mu mateka y'u Rwanda umwami ahantu yajyaga gutura bakundaga kujya kubatera igiti bitaga umukore icyo giti niba babasha kujya kugitera ahantu kigakunda byaga bisobanura yuko aho hantu ari hazima hashobora gutura ni muri ubwo buryo rero bavuze ati reka dushake uburyo tuzajya kubatera igiti cy'umukore noneho nigikura bizaba bigaragaza yuko cya gihugu gishobora kuba cyaragangahuwe umuntu ashobora kuba yaturamo ariko n'ubundi ntibyakuraga kuba n'ubundi bakitaga igihugu cy'imiziro bitewe n'ayo mahano yahabereye ubwo nibwo baza Rwogera Mutara Rwogera nagerageje kujya kubatera ibiti abona birakuze umwami w'u Rwanda Mutara wa kabiri Rwogera noneho na Rwabugiri uzi ko uri umwami wese mu nshingano yagiraga yagombaga gusura abaturage igihugu nta umwami wese agace kose ko mu Rwanda umwami yashaka uburyo bwose ingoma yose amaze azahagera agasura bavuga ngo niyo mpamvu uzasanga ahantu henshi ugenda usanga umwami yaragiye ahanyura kugira ngo aganire na rubanda ubwo nibwo Rwabugiri yigize kuhanyura kugira ngo agaragaze yuko bashobora kuzatura atangira no gusa nk'abatunganya gatoya banashyira n'umugore w'umuhango turaza kumubona gatoya ntitwibuke uko yitwaga ubwo amaze gusura urumva ko abazungu rero baratangiye kugera muri bihugu twegeranye bashaka gusura u Rwanda ubwo abazungu nibwo bavuga ati bashaka gusura u Rwanda ariko biteye ko Rwabugiri ari indwanyi ikomeye cyane yari inkotanyi cyane ni nacyo cyari kivugo cye bati aho bantu baje kumara ikibundi mu Rwanda ntabwo baje kuntwara igihugu cyanjye warwana nabo ariko biteye ko abandi bami b'ibindi bihugu babaga begeranye bababwiraga ko babakira Rwabugiri amubwira ati baramutuma umwami wa Karagwe amutuma aramubwira ati ntuzibeshye urwane n'abazungu kuko ni abantu bafite intwaro nyinshi bafite ingufu za gisirikare n'urwana nabo birakugiraho ingaruka zikomeye ubwo umwami
kubyemera ako kubyemera ntabwo kubyemera tabanje kugisha inama abajyanama n'abandi bantu babagikora ubwo nibwo yafashe umwanzuro abapfumu baraterana bararagura bati se uyu mwami naza kwakira umuzungu aramwakirira rwabugiri niyakira umuzungu aramwakirira he abapfumu baravuga ati uriya muzungu uje mu Rwanda ushobora no gusanga atera umwaku kuko ari atera umwaku yagera nko mu gihugu ugasanga igihugu kirahumanye cyangwa yenda yagera nko mu gihugu yenda yagera hari mu gihugu hagati y'Inyanza kuko ari mu rwa mukuru cyangwa mu Nduga cyangwa Kigali akaba yenda yarwana na Rwabugira kafu ugasanga igihugu cyacu aragihumanyije kuko ntabwo abanyarwanda bigize bumva yuko abajungu bashobora kuzafata ikaba kayikoroniza cyangwa bakagera mu Rwanda. Ntabwo bari bazi ko baje bafite ayo mageza yose. Ubwo rero niko baje baje, muzi ko bariya bashyitsi baje bagatura gusubira iwabo bikaba byarabananiye. Mujye mukurikira ibiganiro migizwe aha ngaha muzajya mwunguka ubumenyi bwinshi. Ubwo nibwo abapfumu bafashe indagu barara. Indagu zemeza yuko umuzungu agomba kwakirirwa mu kingo. Ahubwo se ko cyangwa nuko bari bwa butaka n'ubundi baravuga bati ntabwo agomba kwakirirwa ahantu heza kuko byavuzwe ko Rwabugiri yari afite urugo Isaka mu Gisaka yari afite urugo Rubengera za Karongi hariya yari afite imirwa myinshi yari afite ahantu henshi ariko baravuga bati oya bamujyane mu kingo gishya ubivuze neza cyane impamvu yabite kugira ngo mujyane mu kingo ngo ikingo n'ubundi cyari igihugu gisa nkaho gifite imizira nkurikiye cyanyweye amaraso y'umwami navuga ati n'ubundi nahapfira nta kibazo ni buriya butaka bwarahumanye nta kibazo biratanga cyane ntabwo twajya guhumanya ubundi butaka kuko ngo bujya bati hahira muzungu rwose dushobora kurwana bikaba ngombwa yuko ahapfira ikindi cya kabiri buriya n'uri ku mukora wa Rwabugiri harakurikara agasozi nyine kikagenda usibye umujyi wa Kigali nahari ku burebe ikirere kimwe no mu burasirazuba ahandi hantu hose mu Rwanda hashoboka ubuhare bavuga ngo bite ko bari bazi ahantu umuzungu araturuka bari bazi neza yuko ahantu hose ashobora guturuka aragira mu birometero nka 40 bahana amakuru bamufite neza bagenda baherekanya amakuru bavuga ngo nuri hari ikageyo kandi bari bazi ko yaturutse mu nce yavaga hari ikaragwe bumvaga n'ubundi ahantu agomba guhingukira ni arazenguruka Kigali aze muhanga nabwo ngo kugenda katero hengero ngo bati ibyo byose araturuka mu majyepfo bati nagera muri amisozi ya ndizi turaba twatangiye tumureba yenda twohereza abantu bajye batubwira yenda bamuraze muri ndiza bahite baza biruka bati umuzungu aje ameze kukena none ubwo ngo yari guturuka muri ndiza akagera muri amisozi yose bamureba bati natwe tubategura ingabo zingana mu kigenyo tubaje kurwana nabo ubwo nicyo kintu cya kabiri ikindi kintu cya gatatu kari agace ka Ngororero hari imisozi mibi cyane umuzungu ko ari kuba afite imbaraga zose ntabwo ari kurwana n'abanyarwanda bashobore bitewe n'ukuntu imisozi mu Ngororero iteye ushobora kurukurira umusozi ukawitiranya n'undi noneho waba urimo nko ku rugamba ukayoba bikaba byatuma utsindwa cyangwa bakaba bakurwanya ugahita ugwamo hasi mu bikombe byaho bagahita bakugota bakakwica abatandukanye naho gutyo urwana ureba imisozi yose ngo ni ahantu haba ateye nabi cyane kugota biba byose kuba bakwica iriya misozi iriho utayizi kwirwana ntiwatsinda urugamba abiru bemeza gutyo cyangwa abapfumu bemeza gutyo yuko umwami agomba kwakirwa umuzungu mu kingo yarakomeje ku kintu cy'imisozi miremire ngira ngo murabizi ko u Rwanda ari igihugu cy'imisozi miremire ndetse bakavuga ko ari u Rwanda rw'imisozi igihumbi buriya iyo umuntu ageze muri ako gace ka Ngororero uva muhanga werekeza za Karongi aho hamwe kubona imisozi koko bizaba zindire mujye gusura hariya buriya ni ikibazo gikomeye cyane kuba u Rwanda rumwe n'abandi batazi iyo ruva n'iyo rujya iyo misozi mukayumva gusa mukajya gusura muri Kongo n'iri ni hariya za Rutsiro rwose ni hirya ahangaha ni mu ntanzi z'urugo urumva ukaba witegeye n'ikiyaga cya Kivuka kireba no kuri ya ngofero ya Napoli wajya ni bava mu ngofero ya Napoli kuri ka karwo ka Napoli wariya hariya mu murenge wa Boneza muri Boneza utyo komeza ujye imbere rwose ubwo umuzungu ubwo yahise asa nkaho yinjira mu Rwanda ahera nyine iburasirazuba ariko se uyu mukore waje kwitirirwa Rwabugiri gute nuko Rwabugiri yahatuye kugira ngo turabigira mu kanya yiswe ute wa mukore Rwabugiri turabigira mu kanya ntabwo cyagera ubwo
umuzungu agera mu Rwanda angira hari rwamagana kuko yahageze mu matariki asaga 4 kugeza ku tariki 7 1994 mu kwezi kwa 5 nyine mu Gicurasi yari ari hariya rwamagana ubwo biba ngombwa yuko bari barateguye bashaka umuntu ugomba guherekeza umuzungu kugira ngo azamugeze ibwami ubwo bafashe ikomongoma cy'umwami bitaga Shanga. Shanga n'umuntu uzwi cyane yari umuhungu wa Rwabugiri ubwo biba ngombwa akamuyobora yamutangiye kumuvanana ibiti Rwamagana kuko babanje gucumbikana bita Irukira. Irukira bavuye bageze ku itariki 4 bava kuri 7 bahita bazi Rwamagana bava i Rwamagana ku itariki 12. Irukira batahazi ubu ni mu karere ka Kirehe. Ariko imbere ubundi habaye mu hari muri kwa Rwogera kwa Mutare Rwogera niho haje kwa Mutare ubwo nimo murebe Rwamagana murabona ko arantu hafi cyane ariko kuva Rwamagana kugira ngo uzagere ku mukora kugira ngo ugere hari kagiye bakoresheje iminsi 16 16 ukora imyinshi ubwo ntihajemo no kubayobya nayo niba avuye ngo ni ukubaragira bakarisha baragiye bararisha nimo kuva Rwamagana kugera mu ngororero ugakoresha iminsi 15 byumvikane yuko abanyarwanda n'abasirikare bari bashaka kumenya koko aba bantu kuko ntago baje kurwana barabananizaga mu buryo bushoboka ari n'ibyo bavuga yuko hari naho bageraga inzara ikabica bakagaburira uturyo dukeya kuko n'undi urumva bavuga ko bashya ari abantu bagera muri 600 n'abantu bose bose babaherekeje kugira ngo uzabone ibintu bitunga abantu biragoye cyane hari nabo bose bajyaga bakabanga ibyo kurya bakabyihorera ubundi inzara ikabica bakirara nk'umutungo bakarya inka za rubanda ubwo urabuha mugana ibirayi byo kurya inka gusa bariya abanyarwanda bakora n'icyo babizanira ibintu byo kurya inka babicengeza mu bantu birakomeza kuboka mu myaka yose muri za 59 za kangahe abantu bafite amenyo bayasongoye bashaka kurya inka za rubanda ariko mukagira imana abakoloni rwose igitangaza rwose ubwo barabagenda baza gutyo ubwo baje kugera ikageyo ku itariki 28 nimugoroba Gicurasi 1994 ariko bageze nimugoroba bumvaga ko ari bahagera bahita babonana n'umwami uko biboneye nabwo bakomeje kubazengereza bageze bumvaga ko nibahagera bahita babonana n'umwami yego bari bazi ko umwami w'u Rwanda se ari katika kandi ntabwo byashobokaga nawe yabaga afite abantu bamuyobora n'abamutegeka n'abamugira inama kugira ngo agire ikintu akora ubwo umwami boni gotse nabo ati nshaka kubonana n'umwami baramubwira ati ntabwo umwami ari kuboneka bwa ari uburyo bwo kumunaniza kugira ngo barebe ko yihangana buracye mu gitondo boni gotse ni atari yabona ku mwami bigeze nko ku izuba ry'agasusuruko nyine nka 3 abana biranze ashaka kujyayo baramubwira ati bitonde itubatwe n'imbaraga ibwami rero hari bacikageyo ibwami umutware wari ushinzwe kurinda yari inkwaya niwe wari ushinzwe kurinda urugo rw'umwami ziko rwabaga rufite ahantu umuntu agenda yinjira mu marembo nkwaya yanga ko umwami yanga ko umuzungu yanze kumva ni gutse ninyinjira noneho kuko urabona aba bari abazungu baza baje bafite indogobe zitwaye imitwaro yabo banaziriho bamwe noneho bo babanje gushora indogobe none nkwaye ibonye abona ni igisimba giteye ubwoba yanga gukuramo impuza myugariro rugarizaga nyine muri kigi cy'amarembo arangije ayishoramo nkwaye ubwo baramwica ahita afata icumu ahita aritera yandogobe arayikomeretsa ati ibintu birakomeye abazungu barikanga baravuga ati yo kubita amasasu yo batangira kurasa abanyarwanda ubwo bamwe bumvise amasasu none ubwo bati birarangiye none nubwo bahitaga abandi barimo bati mu Rwanda nabo bantu muri iki bagenda binjira bagenda ngo bose bagenda bagera ibwami babereka ahantu bicara ubwo bategereza nk'iminota mikeya umwami nibwo bagize gutya babona araje umwami babona Rwabugiri araje bisanzwe arabaganiriza babona ibyo bari bashaka ubwo ni gutyo babonanye n'umwami ariko ku abazungu ntuza vani gotse naza mu Rwanda ubundi ikintu cya mbere cyabaga kibazanye baga bashaka yuko gukoroniza mu Kinyarwanda ntabyita mu Kinyarwanda gukoroniza nabyo byaje mu Kinyarwanda no kwigarurira ku ngufu bari bashaka kwigarurira u Rwanda bavuga ati bari abadage bavuga ati reka tureke ibendera ry'ubudage rizamuke ni iki kintu cya mbere bashakaga
urwanda rube koloni y'abadadi icyaka biba bati reka turebe ubukungu bw'u Rwanda bushingiye kuki bahita bamanuka bajya ku kivu gushakisha we kora yo gushakisha bahita bazamuka mu birunga ngo gutyo ibyo bintu byari bibazanye ibintu bitatu ngo barangije uko bahagana n'umwe mu ngibyo bifuza kuko icyo gihe banavuga ko banasigiye umwami imbunda ariko ayo makuru nta ijana ku ijana ntabwo nyizeye neza nanjye nigeze kumva bavuga ngo bamuhaye ngo bamwe baravuga ngo ni umugobore abandi bakavuga ngo ni makobya ariko ngo makoba ibyo impamvu mbyemera ni uko umuzungu yatoje ingabo z'ibwami azigisha kurasa no ntabwo ari kubigisha kurasa aho ari nk'akantu gatoya yabigisha kuko niba mwibuka neza kiriya gitero Rwabugiri cya nyuma yagabye igitero cy'imigongo bavuga ko imbunda zararwanye umwe wabatiriza yasahuye ubanyankwari abandi baba bati niyo yari afite ntabwo twe twamenye ibyo ari byo ubwo ni ukuvuga ngo umwami Rwabugiri arahaba igihe kibi yaba yahamaze n'iminsi ndumva ari ine kuva kuri 28 kugeza ku itariki ebyiri agenda kuri eshatu umuzungu ni gutyo yabashije kuba hariya umukora Rwabugiri baraganira barasabana ugomba kuba gufata abantu 600 kubagaburira iminsi ine urumva ko ari ikintu gikomeye baje guteza inzara mu gihugu urumva abantu 600 bose bafite inda zo kurya kandi aho abahereza amahembe y'inzovu ubwo Rwabugiri yaje abahereza umutware wayoboraga ubwo bitaga Burahanda kugira ngo abayobore kiriya gice nyine cya Gishwati gikomeze bajya ku Kivu ariko ukuntu Rwabugiri ari umuhanga yaje kubarwanya yanze kubarwanyiriza aho ngaho bageze hano hepfo mu Bugoyi ubwo arabatangira bagaba igitero ngo hari abasirikare b'abatanzi barasamo ngo batera n'amacumu y'imifuka mbese bari bakambitse amahema ngo basaze amahema yatubaguritse imyambi ngo yikubaguha nk'imvura twase yabagabyeho igitero akoresheje barabisanga bya rugombi turi ni bagaba igitero ubwo ngo yabonye bamaze kugenda bavuye ibwami aho ngaho hariya ikagiyeyo aravuga ati ubwo bageze iriya ariko mbere ahita yohereje ingabo zo zizi kwiruka kuko zari zinahaze zibiruka zibatanga imbere zirangije kubategerayo rero ariko byarangiye ntawe ukomeretse cyangwa ngo apfe ariko barakomeje muri iki ubwo usubiye rwa bahise barakomereza iyo ngiyo hakurya ku Kivu bava ku Kivu bajya mu Birunga bahita bakomeza bambuka muri Kivu bagenda ubwo ikintu kindi ugomba kumenya nk'uko nabikubwiye ngo hari hari umugore w'umuhango bamwitaga kandi umuntu bakaziha ngarambe none se niyo mpamvu haje kwitwa ikagiro ikagiro ryari izina ryaho mbere ubwo wambaje ati kuki haje kwitwa kumukora Rwanda kuki haje kwitwa kumukora Rwabugiri ari nawe witaye uvuga ute mateka y'u Rwanda unyuze ku mukore wa Rwabugiri mu kingo umukore hazamo hati ukaba wa Rwabugiri gute ibintu byose twavuze ntabwo bize mu matuvugamo ijambo ngo umukore ntabyo twavuze ko ijambo twavuze igiti bita umukore mwavuze ko umukore umwami Mutara wa kabiri Rwogera aribwo yahibutse akajya kuhatera umukore ariko umukore mu muco nyarwanda cyangwa mu mateka y'u Rwanda wari ufite akamaro gakomeye akamaro ka mbere k'umukore umukore wundi wakoreshwaga mu mihango y'ibwami icya kabiri umukore mu gihe cyo kubandwa no guterekera inkoni yawo yahabwaga umutware w'umuryango mu manwa icya gatatu umukore cyari igiti umwami yashoboye kujya kwiherera akagikoresha cyane abandi batware bakomeye kuko kiba gifite ikibabi cyoroheye bakagikoresha bisukura ikindi noneho gikurikiye habaga cyabaga cyagiraga ibizi mu kinyarwanda kigiye baravuga ngo ni ikori ikintu gikurikiye ni uko umukore bawukoreshaga mu kuvura indwara zitandukanye noneho haje kwitwa ku mukore uti Rwabugiri urumva ko byageze akavuga umukore akagenda ariko icyo giti kirahasigara n'inzu ya kinyarwanda habaga none cya giti cy'umukore cyaje gukura kiba kinini kinganza amarumbo ubwo oya ubu hari ikindi bazanye baratera icya mbere cyo baje mbona igiti kirasaza ntabwo gishobora kumara imyaka 150 ku giti kirasaza ariko ngo hari ikindi nushaka kukirebera kirebera kimwe ubwo tureba ati ngo amaze kugenda muri abazungu baratangira baraza baratura nko mu gihumbi kimwe za 50 ati
undi hari ahantu gute nibwo abazungu batangiye kuza kwakora ubushakashatsi ababirigi bahubaka inzu z'ibyatsi bagaragaza yuko ari ahantu umuzungu wa mbere yageze ariko nabo bakahita ikagera noneho abanyarwanda bati se bimaze kugera bakaba habona ni igiti nabo bati iki giti cyitwa umukore nta muntu ugikoraho ntagikoze wahura n'ibibazo kuko cyari giti cyabaye ikintu kera bati iki giti ni umwami w'u Rwanda wagiteye Rwabugiri umuntu uribeshye rwose akagikoraho kimubera ibibazo ubwo cya giti gihita gifata rya zina gutyo noneho gihita aho kugira ngo gikomeze kuvuga ngo ni kagiye wahita bati ni ku mukore wa Rwabugiri bati umukore watewe na Rwabugiri ni igiti cy'umukore cyatewe na Rwabugiri bati ubwo ni ku mukore wa Rwabugiri ariko mu by'ukuri mu mateka nakurikiranye si wagiteye ko noneho gisa nkaho kimwitirira kugira ngo bahumvikanishe bazajye banahasohokera bavuga bati ni ku mukore wa Rwabugiri noneho iryo jambo riranga igiti rihita rivaho bava ngo ku mukore wa Rwabugiri agahita asigara ku mukore niyo mpamvu hari n'akagari bita akagari ka mukore Rwabugiri urakoze cyane cyuzuye tuvunaguye bagiye baca umubiri ngo agatavunaguye ntakwirwa mu ruhago ndagira ngo utubwire mu by'ukuri ni izihe mbaraga zaguteye kwandika iki gitabo ukavuga uti amateka y'iwacu nyinjiremo kuko usanga abantu benshi batazi amateka y'iwabo wowe urumva wavuga ngo tugende umugoronome hano harimo amakuru twabonye n'urwandiko rugaragaza ko n'inteko y'igihugu y'ururimi n'umuco yamaze kwemeza kino gitabo yagikosoye ikagiha umugisha ikavuga iti umuco w'unyarwanda n'ururimi rwanditse mu neza rwose rurakosotse tubihaye umugisha ndagira ngo tubwire mu by'ukuri ni izihe mbaraga zaguteye kwandika iki gitabo kandi nka goronome rwose goronome w'umwuga ni mubeshe ati uyu mugabo ni umugoronome urumva ariko yarabyiyemeje aravuga ati nzayandika ni izihe mbaraga zabiguteye ikintu cya mbere cyatumye nandika iki gitabo narakuze ndi umwana urumva babatinda mu kabako bakamukura ashaka mu bitabo nkashaka ahantu hose aheba avuga ati ko hano hantu hari amateka wahandika akahamenyekanisha ntiyaba arimo gusigasira ibimenyetso ku buryo bitazazimira burundu ngo ndavuga ati ninandika nkavangamo n'ibindi bintu byinshi cyane biraba bibi ubu ndavuga ati reka nshake n'ahandi hantu mu karere ka Ngororero hose hagaragaza amateka ndavuga ati reka mpite mbifata mbizingire hamwe mbishyire mu nyandiko umuntu wese aje avuga ati nshaka kumenya amateka ya Ngororero cyangwa y'ikintu bahoze bita ikingo avuga ati ndabona igitabo cyanditsemo amateka avuga kuri ako gace gusa ni iki kintu cya mbere cyabiteye icya kabiri navuze ati hari igihe abazungu bashobora kuza gukenera kureba ahantu umudage wa mbere yageze bakabyifuza bati bashobora kuhagera bakabura icyo basoma igitabo basoma ako bashobora kuba ati kirahari cyo mu kinyarwanda bakaba batinde kadushyiramo imbaraga turaduze tugende mu rundi rurimi kijye mu cyongereza cyangwa mu gifaransa noneho n'umuntu wese ubundi uzahagera azabashe kugisoma agishobore noneho ikindi bavuze ati kuki ntakora itandukanye nkavuga ati reka nkore ubushakashatsi ku gace ka kimwe nikimara gusohoka hari undi mushakashatsi bizatera ishyari ukavuga ati nanjye ngiye kwandika igitabo cyihariye mvuga ati nkise yenda amateka ya yego bakacyandika bakanandika bakanagushyira no muri bibliography bakagaragaza ko bifashije igitabo cyawe iyo ukaze ubu ukaze reka ndashyiramo amateka ya karere kihariye kandi ugakonyine ubwo ni nk'aho ari itandukanye kuko nta handi hantu no mu Rwanda nta kindi gitabo uzabona cyanditswe cy'amateka kivuga ku gace kihariye ntibibaho ariko hari igitabo cyanditswe n'umugabo witwa Nyirishema yanditse ngo amateka y'amateka y'u Rwanda ngo unyuze niba ari ku ngoma ku nzu y'abasuka ariko kiriya ntabwo kivuga agace kivuga amateka y'u Rwanda yose ntabwo yigeze yandika avuga ati ndandika agace ngero nanditse agace kamwe nkajya nkakora ubushakashatsi ibintu byo byose ndabyandika ndabigaragaza kandi niyo ndi mpamvu uko mwabivuze nurebye akarere ka Ngororero ubona ari nka mwavuze Pied de Mercury wageze aba ati ku muntu wavuze ngo u Rwanda ni igihugu cy'imisozi igihumbi wagira ngo yari ahagaze mu karere ka Ngororero kuko n'uri mu karere ka Ngororero ureba igihugu cyose iyo uri kagiye ureba mu Rwanda hose noneho wavuze ati bishobora no gutuma abakerarugendo baza bagasura iyo misozi bakareba gishwati ziko nayo iri mu Ngororero ubu yose abibona n'utundi duce dutandukanye two mu Ngororero hariya ibaye na magabane
zarimo na hanoshene ari yatandukanye niko tutakora ngo tuharangize nibaye namagabo ibintu ngo byabereye ibaye aho ngaho ngira ngo mwara byumvise ko bavuhimo n'igitutsi ngo kare bibana inamaga kuberaga ibintu byari byahabereye muri zo ntambara z'Rwanda rwarwanye zabiraga hariya cyuzure kare umubwire reka kino kitabo turo tugipfundikiye aha ngaha abagishaka bazaza kukireba banakigure murumva dore uko cyitwa amateka y'u Rwanda nyuze ku mukuru wa Rwabugiri mu Cyingogo ndagira ngo bazubabwire nimero yawe ya telefone abakunda kuba bazaguhamagara bakubwire bati icyo gitabo turagishaka turagikeneye n'abashakashatsi bazaza kukureba kwifashishe kugira ngo bafashe mu bushakashatsi bwabo murakoze nk'uko Ishimwe Joseph yabivuze iki gitabo cyane cyitwa amateka y'u Rwanda unyuze ku mukuru wa Rwabugiri mu Cyingogo kigaragaraho abantu batatu bakomeye ku buryo umuntu wese nubamo bidusanga bazi uwa mbere ni umwami Kigeli IV Rwabugiri uwa kabiri ni uriya muzungu Adolphe von Gotzen uwa gatatu ni Musenyeri Aloyizi Bigira Umwami kuko nawe yabaye mu Cyingogo yahabaye imyaka 18 ni ukuvuga ngo urumva ko iki gihugu cyahuriyemo abantu bakomeye cyane kuko nta kandi gace wabona kigize gahoramo abantu bakomeye cyane nk'abo bakabiba muri kiriya gihe muri biriya bihe uvuga ngo niyo mpamvu nashishikariza umuntu wese kuba ati aya mateka ni mashyashya mu Rwanda nta n'ubwa mbere tuyumvishe noneho akaba yabasha kuzabona igitabo cyane akagisoma ngo yanshaka kuri nimero ya telefoni 0785 635 895. Iki gitabo rero urumva nugisoma nukigura ukagisoma uzabonamo intandaro y'inzira ya Gicurasi mu Rwanda imwe mu nzira z'ubwiru inzira mbi nyine abanyarwanda babaga bari muri Gicurasi imeze nka Gicurasi nyine n'ubundi muri Gicurasi tuba turi mu minsi ijana yo kwibuka igihe abantu baba batishimye uzasangamo imvano y'umuganda ukorwa muri uru Rwanda utangirijwe hariya mu Cyingogo uzasangamo amahuriro bazagusobanura ibyo amahuriro y'umwami Kigeli IV Rwabugiri n'umunyaburayi wa mbere mwabyumvise murumva bakababwira kandi Cyingogo cyakingurwamo imiziro mu rwegeka ngabo icyo cyose ni ibintu mugomba gusobanukirwa nibabwira ni rero nimukomeze mugubwe neza cyuzo nawe ngushimire cyane urakoze cyane hanyuma kandi niba kintu kiganiro cyabaryoheye ni umuhamahikinga mukagisangiza n'abandi bakagisoma mugakora subscribe hanyuma aya mateka y'u Rwanda tugakomeza kuyabumbatira uko ni ayacu urakoze cyane nanjye nishimire byose hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwamumare no kurindimuka kw'ingoma impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi Yes we can. Nibigano mutegurirwa na Tuyishime Jean d'Office.